kera igihe Siddhartha yarakiri mu isi, uwo ni Buddha mu kinyejana cya gatanu. Muri ibyo bihe hariho umwami nawe wayoboraga ubwami bw'ubuso butari bugari cyane, ariko ubwami bwe nabwo bwari ubwo butunzi bukomeye cyane, ari umwami wubashywe cyane n'abantu be ndetse n'abandi bami mu bindi bice. Ni ubukungu ariko nanone butaburaga kurarikirwa no kumaranirwa bikomeye n'abandi hanze y'ubwami bwe, nubwo ku rundi ruhande nta mvururu n'imirwano bikomeye cyane byahungabanije ubwami bwe. Ibyo byose byatumaga abaturage mu bwami bwe nabo bamwubaha bidasanzwe, kuko n'ibitero byose byabaganishijweho byasubizwaga inyuma, ababigabye nabo bagashushubikanwa bikomeye, maze ibyo byose bigatuma bamukeza. Bavuga ko umutekano, amahoro n'iterambere byose babikesha ubushishozi bwe, ubwenge budasanzwe n'ubuhanga, kongeraho n'ubudahangarwa mu bijyana n'imibanire n'amahanga. Nuko byagaragariraga buri wese. Ariko kandi uyu mwami we hari ukundi kuri yari abiziho neza, ibanga ryihariye atashoboraga no kugira abandi aritangariza. Iruhande rwe yari afite umujyanama ukomeye w'ubunararibonye nyabwo mu mitekerereze, ari nawe buri kintu cyose uyu mwami yakoraga wamubwiraga uko agomba kucyitwaramo. Ibyemezo byose uyu mwami yafashe mu butegetsi bwe byose n'uwo mujyanama wabimusabye, kandi nibyo yagiye yinangira akabikora bitandukanye nibyo yamubwiye. Byose nta cyagenze neza uko umwami yashimwaga, niko inyuma nawe ataburaga gushimira bidasanzwe uyu mujyanama we. Nyamara umwami n'uyu mujyanama we buri gihe hari ikintu kimwe cyonyine batashoboraga kumvikanaho na gato, ikintu cy'uko uyu mujyanama buri gihe hari interuro atasibaga kumusubiriramo ubuziraherezo, interuro igizwe n'amagambo uyu mwami atakundaga kumva na gato, kandi uyu nawe ahora yisubiramo gutitsa mu byo baganiraga byose. Ati buri gihe bitubaho byose mu buzima uko bije, ntidushobora na rimwe kumenya niba ari byiza cyangwa ari bibi. Ni interuro igizwe n'amagambo buri gihe uyu mwami atakundaga kumva na gato uyu mujyanama nawe atafashaga hasi bibaho. Ni umwami wakundaga gusa neza no kugaragarira abandi akeye cyane. Yari afite abamwitaho cyane bakamwambika, n'abahoraga buri gihe bahanagura imyenda n'inkweto bye ku buryo habe n'agakungugu na gato kagombaga kumujyaho. Rimwe rero aza guhamagaza umukobwa wamuciraga inzara ngo azazice azicunge zigaragare neza, kuko ikirere cyari cyahindutse, hari ibihe by'umuyaga mwinshi n'inkuba zikubita bitunguranye kandi bya hato na hato. Noneho umwana w'umukobwa inkubi za gukubita arikanga bikomeye, ahanuka mu ntebe yari yicayeho acira umwami inzara, agerana hasi n'agace k'urutoki rw'umwami yari macira inzara akoresheje umukasi munini. N'ishyano nyaryo ryari ricitse, umugaragukazi yari aciye umwami urutoki. Nta kundi byari kugenda, umwami wari usanzwe yihuta cyane mu gufata ibyemezo anahubuka cyane, yafashwe noneho n'umujenye udasanzwe unasemburwa noneho n'ububabare bw'urutoki rwarimo ruvirirana igice cyarwo cyavuyeho. Ati none ahangaha iyi shetani kazi y'umukobwa, mugende mujugunye mu gihome nciye iteka, ntazigera avamo na rimwe ubuzima bwe bwose, kandi akoreshwe n'imirimo ikomeye cyane, ntimuzatuma aruhuka na gato. Mu gihe abashinzwe umutekano barimo bashyira mu bikorwa iryo tegeko ry'umwami bakurubana aka kana k'agakobwa, nako kishwe n'ubwoba bidasanzwe gataka gasaba imbabazi kavuga ko ari impanuka gusa kagize rwose, ko katagambiriye guca umwami urutoki, kandi ibyo bagomba kubyumva bidashoboka koko. Aho niho wa mujyanama nawe wahora gatuje cyane ajyana amaboko yafatiye mu mugongo, yumvise urusaku rudasanzwe mu ngoro, aza yihuta asanga umwami yasizuye yavugira hejuru bidasanzwe, maze nawe aragenda mukomanga ku rutugu avuga buhora mwongorera ati nyagasani, burya bitubaho byose mu buzima uko bije niko tubyakira, ntidushobora kumenya niba ari byiza cyangwa ari bibi. Akivuga ibyo noneho umwami bamukubise urushya ku kanya ati wambwawe wongeye kunsubiriramo ibyo bitsindi gasa n'abagaragu barimo bambaga nk'aho wazanye inkota ahubwo ngo basogote. Uyu nawe nimuze mu mutware umujyanama mubi gusa uvuga ubusa abona sebuja bamuvusha, nawe nimumushyira hamwe n'uwo mukobwa ntazahavanwe bibaho mu bagenze kimwe bose ni bamwe n'ubundi. Bwarakeye umwami yareba urutoki rusigaye araka n'imfu, ububabare nabwo bumushengura umujinya nawe wakomeje kumwesa, ariko ngo aza gusanga atarebye ibindi ahugiraho ahubwo yanasara, ahitamo noneho gufata ifarashi yakundaga akareba uko yajya kwitemberera ngo abyiyibagize atuze. Nuko yihereje imisozi wenyine n'amashyamba arenga kuri cyane y'ingoro, yanasabye ko nta muntu n'umwe umukurikira kuko ngo yashakaga gutuza no kuba ari wenyine, bose barabyubaha nyine baramureka agenda wenyine. Uko yageze aho rwagati mu ishyamba aza gusanga imbere n'inyuma impande zombi hose yarangije kugutwa n'abandi bari ku mafarashi b'amasura atazi n'imwe.
mu gihe agitangira kwivuga ati ninge mwami naka atararangiza no kuvuga ijambo mwami baba bamuhubuye kwifarashi bamukurubana hasi arumirwa atubu ngubu ntibanzi yatangira kubumbura umunwa gusabaga kubita baticeceka yageze aho ngahabasha no kubabwira ko ari umwami ariko baramuseka cyane bumva ari nk'igipara ari kubaterura batinusha ko buri n'Imana y'izindi zose aba barabagirwa b'Imana kazi kali icyo babaga bagambiriye nta kindi no guta muri yomba abantu benshi bashoboka bo kujya kuyitambira ibitambo ibyo kuba yari umwami cyangwa atari we ibyo ntacyo byashoboraga kubabwira bityo bakoreraga n'Imana yabo kandi isumba abami nuko bari bateye aba bagirwa ba kali baramujyanye umwami bamuvanamo imyenda yose itatse zahabu n'amakamba n'ibindi byose by'ubwami bajugunya mu gicaniro aho ngaho bamutunganya neza ngo bamutambire Imana yabo ariko mukuza kwitegereza neza umubiri we bamuhindukiza imbere n'inyuma baza gusanga afite agatoki kakanimfu kanagifite igikomere bati mbege ngegera ituruhirije ubusa ni mu mwambi kivuba mukubita imbwiva hangaha bwangu muzano nditwitambire ntibashoboraga guturaho umuntu igitamba afite ubumuga cyangwa ubusembwe bwari bwo bwose uwo mwami rero yatakaje agaciro nk'igitamba bimfabusa cyakora baramutimbagura bitoroshye bati noneho subiri wanyu none ahangaha kandi ntuzagire n'ubwira ibyakubayeho yacishijwe bugufi bya nyuma bibaho arorongotana virirana ishyamba ryose ariko aranyarukaza kugera ku ngori we yanduye bitabaho bose bamukubisa amaso barumirwa ariko nabaza kuryumaho ntiyagira n'icyo avuga maze aza gutuza ibyo umujenya byose amaze kubifasha hasi atekereza neza ku byari bimaze kumubaho mu gihe cy'iminsi ibiri yonyine gusa arabitondekanya arumirwa yahise asaba ko wamujyanama we n'akakana kagakobwa ku kanya barekurwa bakitabwaho neza kandi bagasubirana ibyabo byose n'imyanya yabo aho buri wese yabarizwaga n'ubundi mu ngoro akaba ariho asubira atahubwo mugire bwangu wa mujyanama nuko nawe yaje kugaruka n'ubundi atuje aramwegera ngo baganire nk'uko bisanzwe undi akimukubita amaso umwami amarira mubunga mu maso amugwa mu ntugu mu marira menshi ati rwose burya ibintu ho ruvuga nibyo n'ukuri amutekerereza ibyamubayeho byose ariko mbere yo kurenga aho hose ati wo gacukwa we buriya naraguhemukiye cyane rwose kandi uri inshuti nziza mbwira koko ubijoro wabayeho te hariya hahanya muri kiriya gihome mbega ahantu umbabarire rwose umujyanama nawe aramwenyura ati nyagasani uracyakora amakosa ariko ngufashe neza noneho kumva ko buri gihe bitubaho byose mu buzima nta wamenya uko bije kose twakabyakiye uko nguko kuko tudashobora na rimwe kumenya niba ari byiza koko cyangwa ari bibi aho ngaho noneho umwami yaratuje arumva koko ntiyamutwama ati igihe umuvuga rero buri wese nubwo ndashobora kubyumva kimwe nawe kubwo ngubwo ari kibi kandi nanjye nagombaga kuba nababaye bidasanzwe narize nahogoye ariko ngiye ntabwo ari uko ngo nshobora kwitwara kuko nta wamenya ntushobora kumenya ingaruka z'ibiva mu biri kuba kakanya niba ari byiza cyangwa ari bibi ariko none ushobora kubyumva ko icyo gihome najugunwe muvuga ari kibi nyamara iyo ntagishyirwa mu bungubu ntabwo mba ndahangaha impande zawe mba napfuye kuko urabizi neza ko ntaho urajya tutari kumwe n'ubundi rero ntacyari kubibuza bari kuba badufatiye hamwe njyewe nta busembwa ubumuga cyangwa urutoki rw'igice nk'icyo ngicyo mfite bari kuba abantu yeho igitambo rero cyakari nta kabuza wowe urutoki waciwe wabifashe ko byari ishyano igikuba kiracika isirangi y'ubuzima buhagaze none hagati y'igice cy'urutoki wabuze ariko bigatuma abagaragu bakari batagutamba n'ubuzima bwawe hagati aho ngaho igikomeye ni ikihe muri ibyo byombi iyo uriya mwana w'umukobwa ataruca urutoki ubu ntabwo uburaha ngaho nta wamenya kuko mu buzima ngo hari n'abazibwira ko bari kuguhembukira nawe ubifata uko nguko koko utindahembukiwe isirarangi ubuzima burahagaze ariko ibyo bishobora no kukubera inzira ahubwo kugeza mu bihindi byakwitwa ko ari byiza udashobora no gutekereza aka kanya ubwawe kimwe n'abibwira bo bose nabo ko baguhembukira mwembi muri bisi nk'imodoka ari cyangwa ikindi kinyabiziga mu muhanda ugeza buri wese ku ntego ijyana n'ubuzima mwembi aka kanya mudashobora no kumenya ubuganisha nta wamenya ntawamenya ingaruka ngo zibare neza neza yanzure ko ikibaye aka kanya ari kibi koko cyangwa ngo asimbagurike nanone ngo ni cyiza birahebuje oya ntawamenya ujye utuza ibintu bije uko bije ureke kumera nk'usazwa nabyo mu burakari cyangwa ibyishimo bidasanzwe kenshi ibintu buri gihe bigenda uko byakagenze hagahinduka bike gusa ntawamenya
Ese nkawe ukurahe icyizere cyo gufata telefone cyangwa computer agaciro hejuru ya miliyoni y'amafaranga wowe ukayigabiza naka ngo arimo arayigukorera ifite ikibazo runaka? Nje nawe turabizi neza ko abatari bake rupiga piga babihuhura ahubwo, nyamara Kigali wakabigenje utya. Hari ikibazo ufitanye n'imikorere cyangwa ibikoreshereze ya Mac computer, iPhone cyangwa iPad, reka gushakisha no gushidikanya gushobora no kutakugwa neza ugana inzobere iFix Technology Limited, maze icyo witaga ikibazo tugikemure mu masegonda nkayo bifata guhumbya. Mac computers, iPhones na iPads ibikoresho dufite mu bunararibonye ku mpamvu ebyiri, turabikora mu gihe bifite ibibazo, kongeraho ko tunabicuruza kuva kera cyane. Niba rero ushaka gukoresha cyangwa se kugura Mac, iPhone cyangwa iPad ndetse n'ikindi gikoresho cya Apple icyari cyo cyose, iFix Technology Limited turahari. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 51. Duhamagare kandi kuri 07/788/2127 cyangwa kuri 07/788/2663 tugufashe mu kizere, ubunyamwuga n'ubunyangamugayo dusanganywe. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts.